Sani, burya uri aho? Usigaye nagushake? Hmm? Mba nagushatse ndakubura. Uri kunshakira iki? Siko nabyutse nkakubura. Hmm? Mba nakubura. N'ejo dukina ikarita. Ese ko ndi kumva uri kwiyibagiza? Iki se? Nawe tubanye neza. Ese tubanye nabi? Nta kibazo dufitanye? Siko uri kurengagiza. Utambwira ko wakomeje biriya bikorwa bya nijoro. Aho bikomeza si ukumva ari ibintu biri aho byo gutererera. Kankore mbabijakera ahubwo dukine. Ntabwo nshaka gukina ikarita. Turakina. Mani, biriya bintu byarangiye. Sinzi impamvu wabikomeje pe. Ntabwo biri ngombwa kubirakarira no kabisa. Okay, ni gute wanyemeza ko byarangiye? Sisi turi bakuru hano, biriya bintu byo kurakariramo kwera. Ibyo nkuremo ibijakere dukine. Umujinya uraza gushira buhoro buhoro. Sibyo? Ntabwo ndi kumva ntari muri mood yo gukina amakarita. Kubera iki se? Kubera. Turakina. Sibyo? Ntabwo watuma nibagirwa mu buryo bworoshye uko ubitekereje. Sibyo? Se sinagusabye imbabazi niba byakurakaje. Njye numvaga ko byanarangiye, sinari nzi ko wabibyuka. Nese niyo mpamvu wabyutse ugahita uza hano? Naje hano kugira ngo nshake amahoro. None se ndi kuyakubuza? Nayakubujije. Wayambujije, naraye nabi kubera wowe. Hmm? Ese sinari nzi ko wakomeza ibintu bigeze hose. Umuntu ntumuzi, byibura ngo ni n'umuntu uzi uri bufuhire bya nyabyo, wumve ko hari ikintu uri bupange nawe. Ikintu udashaka ko dukina ntabwo. Sibyo? Ntabwo ndi buguhatirize rwose. Ngaho basi mbabarira. Mbabarira niba nakoresheje amagambo atari meza, wenda ndabyumva nanjye nitekerejeho, sibyo? Nshobora kuba nakoresha amagambo atari meza yo gutaka igitsina gore basi kitari wowe. Ubundi ushobora kuba wabyumvise nabi. Hano ejo bundi njyewe se wambabaje nkakubabarira. Urukundo si rurangwa no kubabarira. Oya, reka kubyoroshya gutyo. Tuvuge ko noneho tuba turi guhimana. Ntabwo tuba turi guhimana. Ariko nanone ubu Umbabaze, dukina iyo mikino se, urugo ruzatera imbere gute? Njyewe ntabwo nabikoze kubera ko nshaka kubabaza. Nabipanze ya. Njye waje ubimbaza ndagusobanurira. Ariko niba byakubabaje nagusabye imbabazi, se wambabariye. Ubuzima bukomeze, njye ntabwo nshaka kubona ukomeza kurakara rwose, birambangamira. Birambangamira pe. Okay, sawa, reka birangire tubyirengagize, sibyo? Let's start new chapter. Ariko ibi bintu ntibizongere kubaho, sibyo? Ntabwo bizongera. Kandi urabona. Coaching tete dukina. Sinagufasha. None se. Wari wazicanguye? Oya, nazivanze, nzi ko nabona utabishaka. Ndi kubona zinari kumwe. Yani nyine wakoze kumbabarira tu. Kandi nimugoroba numva naje nshaka ko tunaganira. Ko twahise duhura na biriya bintu tugahita urakara, ariko nabishaka n'ubundi. Wanshakiraga iki? Nabishakaga nyine tu. Ni iki washaka kumbwira? Iki? Stock yashize. Nyine ntabwo byashize byose, ariko nashakaga gukora stock. Waba wanyereza kuri telefone siko ari byo byiza. Telefone n'ubundi ndagenda Ngiye guha cash. Baba bafite kode mu ibyo binyorohera. Nta ndagikemura ibyo ngibyo. Ndaza kuba gutelefona, sibyo? Ko ntabwo ukirakaye? Siko mba ndi guseka se. Umva, bishire pe. Ndaza kuyakoza kuri telefone, nkaze ndaje, sibyo? Ciao. Uyu dufashanye. Abizanye? Kanze gato, ndaje. Ariko wapi kabisa, gukina ikarita kambe mbise telefone. Junior, uri gukora iki? Ntacyo. Wabize icyuya wa? Tuvuye guhahira kure. Wakujya tugakina ikarita? Hari. Ndahita ngutsinda direct. Wapi, nanjye ndazizi. Kina turebe. Aha, kina ebyiri ebyiri, kina. Aha, yo mise nkurya. Roba, roba, kutari kuroba se? Roba ebyiri, ngira kina nijye wariye. Nawe sindya wana. Zitwara izo ni izawe, niwowe uraroba. Urashaka ikarita? Ararenze, uzi ko ari kuntsinda wana. Urumva, reka banze mukino. Wari kunshaka? Okay, nta kibazo, wambwira. None kanze. Baraza kongera mukino, sibyo? Ah, shaka twiciye umukino, uzi ukuntu Sorry, wari umaze kuryoha wana. Yanga. Ay. Bimeze bite se? Shaka sawa. Hari hashyushye kubi. Ngiye ku isoko. Iki gitenge se ni icyanjye? Icyanjye. Kuva ryari siko ntacyo nzi? Nakiguze. Cyiza. Waguze igitenge utambwiye? Abari ndetse nyine umuceri nabonaga ukirimo. Nabonaga umuceri ukirimo kandi nari nkeneye n'igitenge pe. Hari hashize igihe. Ariko reba ukuntu ari cyiza. Umva. Ariko buriya Ndabona uba wumva bimeze fresh? Ni cyiza kandi bigenze bite? Uba wumva biri kugenda neza, umeze neza, nta kibazo? Bigenze ute? Ndetse ni kibi, ni cyiza, reba. Dore. Uretse wana. Yesu. Ndetse kuko ishyize hasi. Ibyo byoroshye. None se ikibazo ntabwo ari ibyo. Mbese amafaranga wari ugiye guhahisha uyaguzemo igitenge tutanabivuganye? Mbese umuceri ntiwari ugihari? Si wambwiye ngo ukeneye stock? Umuceri wari ugihari. Rero ntabwo nari kujya kugura undi muceri kandi. No ikisu kiguze angahe? 11. Yakoze, mana yanjye. Ni menshi Ndahora. cyane, make. Reba ukuntu ari cyiza. Umva, niba utakishimiye namubwira akanguranira bajya babigurana. Ikibazo ntabwo ari kuki. Ibara ntabwo ari ryiza. Ikibazo ukoze ibintu tutapanze. Gikora amahano, ndetse ngiye nubona kirimo pe, kandi numvaga ntacyo bitwaye. Ese si wakishimira kubona hasa neza? Gusa ugasa neza mu buryo ntazi, uri kumva ibyo bintu bimakinga sense? Siko mbona kandi utangiye kongera kurakara. Ni Ariko si cyiza. Ibintu wakozeho uri kumva byumvikana koko? Usabye amafaranga yo guhaha urayabonye, igihe guhaha uvuye n'amatenge ngo ibyo wagombaga guhaha byose wabi. Ariko waguciye nyine kuko nabonaga ukihari. Nabonaga ukihari, mbonye asagutse yabatse undi ubwihari, reka nigure agatenge. Ariko ushuva zaba natwite, ahubwo nzadudeshimiye modeli. Icara mwana, shangwe. Umva nkubwire. Niba ari ukubarisha umuntu nawe, wowe ukaba uri kuyibona gusa ubu ngubu ntumbarishije Sha, nawe. icara nkubwire. Gusa ibintu ukoze twari twabipanze. Ibintu ukoze uko twabipanze. None se ibitenge ufite byo warabyambaye byibura? Se ntabwo nzarekera kwambara se ngo nuko mfite ibindi? Ngwino wicare mwana. Ahubwo nshaka gushaka akamoderi nzadodeshamo Ibyo keza. byihorere wantu, nta kintu ndi kumva. Humura, umuceri urahari. Ariko ni cyiza we. Yu, umva, njye n'iri bara nanarikunze pe. Iri noneho utu tuboro, umva, usanga dushayininga nyine, biterwa ubundi na moderi washyizemo. Cara, dore dore. Wowe uri kuri gusekera ku ryinyo se ni ikibi? Uzi ukuntu bimeze? Mu minota, no, mu minota itarenze 10. Ahubwo sha ndagisandaguje. Mu minota itarenze ingahe? 10. Ibyo wasabiye amafaranga ndabona. Uri kunyumva neza? Mu minota 10 icyo amafaranga yaragiye gukora mbona aricyo cyagezweho. Uri kumvikana? Turi kumvikana neza? Ariko reka nze nkubwire, sibyo? Sinanze kwiyitinga bifunze, ariko ntabwo twakibaze mu byo tugomba kuba dufite uyu munsi. So, bivuze ngo umuntu wakikugurishije kimujyanire agusubize Ese amafaranga. Urumva yayama? Arayaguhereza. Nayo yama. Arayaguha empwe entre, arayaguha. Genda ukimusubize agusubize amafaranga. Ikintu bakora ni kimwe, ni Uyakoreshe ibyo. ukuguranira. Ntabwo bishoboka rero, sinzi uko uri bubigenze, ntabwo biri bushoboke. Ubutaha biguha isomo, ubutaha ujye ukoresha amafaranga icyo agomba, icyo yateganyijwe gukora. Niba ari uguhaha ni uguhaha, niba ari ukugura imyenda ni ukugura imyenda. Ibintu byo kuvanga amasaka n'amasakaramentu ntabwo bishoboka. Turi kubyumvikana? So aka kanya tuvugana sinzi uko uri bubigenze, haguruka ugende. Ntari ngombwa ngo nimusubize, ubwo nzashaka ukuntu nyine No. nyaguha. No, nabivuze. Ubwo niba udashaka ko nambara neza, ubwo nyine. Nta kibazo, ubifate uko ubishaka. Niba ugikeneye tuzagipangira umunsi tukigura, ariko uyu munsi ntibishoboka. Sinzi kuko narangije no kugisandaguza, kuko ndamenya bakizinga ngo. Kizinga uko ukizinga, ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Va hano ahubwo ugende ukitwara.